Ariya rero itiyo ryamperetse ry'amazi. Noneho ryamenetse. No kwagwa kwagabanyutse miliyoni 400. Aranje kose. Kabizu wange turo. Kweri igihe umuntu aba yacakuriye. Kabizu wa nyebebe ngo. Yeee. Sikuburwa sakuza cyane wagira ngo ndikure nayo nicaye hano. Aba yagukoromeye si yakwimundukane 5 6 injuri 9 10 utarumva. Basi ni ibyo ugiye kumva. Basi bya biragonya hema wabyanditse. Basi ubyanika iyo byanika. Unyumvire ujuranyara nandike. None we wanyaye ndondanikaga. Inde? Yo wanyaye nje ndondanika. Umva rero kamubwiye. Iki? Ko ndaje arahaguruka ngo wicare. Stand up. Nukuvuga ngo rero uyu munsi mfite gahunda. Igikobwa cyo ndi guteta mwizi minsi. Cyo gikobwa cyiza nje woribwa. Kushaje ni wowe mukobwa watereta we. Giteye nk'igisabo. Have kanye igitumu cyahonyo. Mugabo abashaka twe tukiri abana batorosiga urusaza. Kanane ahubwo shaka kundu ukwakwanya ibintu fata sorry dore ngo papa kandi ndanaganda bitana shawa mwana wako ibyaye nomba kwanza wajyana aribyaye none ko nigaburira bo fata genda hamba haragenda aje kumureba ubwo turasubira ugiye gutereta muri gusando sambi hari aho mwayera abandana nawe ragiye gushaka amafaranga shaka niba aho mwaye iminsi zakubwiye amafaranga amafaranga garakora hamba warashatse mbere yanjye ndagarageho angundu mbongo turi kumenya kubyandika mwa Tuja gutereka hera mu majyepfo mu majyaruguru ariko nabo barya iby'inzobe amafaranga ndagafite Gukatakata uri guca mu bantu ufite ikibazo. Urwo ruhara rw'abasaza igisazara. Agisaza uruzi. Njyewe ndi kugira ngo buretse mu ndimi agarinda yabashiki ba genda guheza inoti ya 2 nabo nyine ukumva uwo ndakundamo nzamushimisha cyane cyane nka kiriya mwa cyangwa ipantaro y'umweru. Musi niba yafite nyine yari kukubwira. Hari byaje. Afite nkangahe? Mane turayangwera aho tuzinire. Amakuru y'iminsi. Ariya rero itiyo ryamperetse ry'amazi. Noneho ryamenetse. No kwagwa kwagabanyutse miliyoni 400. Nyine kuvuga ngo njyewe wenda ndugire ngo uru ni uruhara. Urunda ari uruhara nuko ari iminsi ibiri kugira ibiri kwisaza. Numvishe ngurebye numva umutima gwanje gurahubanganye umeze nko guhanandutse ku manga y'umusozi gwa muhungu. Numva ndakwifuje. Gusa ntabwo uri kumbeshya. Aya umutima gwanje rwose naguguhaye n'uruhande rwose wamugumanye. Reka mbwire, Reka uriho wa Satani ni ibiremwa Amafaranga by'Imana yashyizeho bibaha power. Ejo bundi nagurishije ka karima ko muri za misozi zo mu hepfo. Viye agiye gutereta. Tereto y'abasaza we. Ubwo tuvuge ko agiye gutereta Jabana. Yagiye Ntibamwemera. Kamenye umukobwa byagiye gutereta. Kaza kwaza. Wambwira nyine. Tunuzi udutoki twiza. Rero gukora kuri murumuna wanjye uzahurire hajya kwa Kazungu ku gicumbi nyine tuganire. Kwa Kazungu? Ejo. Sawa. Mbana n'ibiraya hano bikora ibibi. Yesu we indaya mbaya. Ntabwo nari nzi ko turi buhure rwose. Zatanje. Nambwiye ko uraza kare none dore aho isaha zigeze ngera yanjye no kukwirebera. Hari urusina duhuriye hariya umutwe nibwo rwanjye. Wari ukukubaza ibiki kandi? Uri mwiza ariko ibintu by'ibisasa nabyo birareba kure n'ibindi nayo bandi bibera kuri sheri wanjye. No nyine naribi ngewe naribi weho ari akantu nagiye gufata hano hirya. Buriya sinzi nimba urahita ungeraho tu. Ndaza kukureba mu kanya. Mu kanya uze kundeba urabizi. I love you, je t'aime, je s'aime, je t'aime, je s'aime, tu m'aimes. Nakundi nyine. Enda uramubera twongeye guhura sibyo? Bye chérie. Ni ukuri pe. Egenda. We ntukererwe. Ni ukuri pe. Reka mbwire Satani. Ibishimbo n'abantu nabo babigeze wese sinjeje. Ngenda kubwira ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho bibaha power. Gacho. Nibyo kumvikana. Aha. Burindira. Sawa. Uriya mushiki wawe. Nangize injajwa kuva kera igihe nabikubwiye sinabwo wabimuha. Dore kiriya gisaza gifite amafaranga ariko mushiki wacu ashobora kumva we na wa muhungu we uburiya ni umuhungu we. Ingo wa wundi wamutereta agasa. Sheri we naste bari kumufatanya. Reka nze. Uriya muhungu rebe n'uriya musaza barasa bro. Buriya mbere tuzamubwira ngo ngewe ko ntiretwa n'umuhungu umwe si kabari. Ntagareba imitwe uruhara n'iki? N'imisaya N'imisaya njye narabiboneraga bari kugendana mbese nyine bari kwizana muri cyo cyangwa cyabo. Tuzi ko mufite umushuti nkawe. Wa mushuti wa Clementine. Rero iyo ngiyo ndabasanganaga ni muhungu we babana ari babiri nta nyungu. None ise nduzi niba arwaye sida uzagira mama Kiriya gisaza gishobora kuba cyanduye sida kuko turi kumureba. Ngiye kumureba sida. Mbona yahageze. Ntabwo natinze nuko mbe ngize akabazo ko mu mubiri nariye ibiteke nijoro mbe ngiye kugakemura muno hirya n'ibishwanga waza rero twatwikira umunsi akajaride kamwe bakujyana mu rugo akajaride kuva ari mu muhanda ngana nanje hari igihe kugira ngo ndi kuviyora amategeko kandi rwose nda n'ikibazo kirimo. Mbana n'ibiraya hano bikora ibibi nta n'ikiza bakwikora n'imiti ntibayifata. Yesu we indaya mbaya. Aha rero ni iwanje ntukere imikungugu z'imizi ikarizigiye rero kumwahageze cyane cyane ibe nibe kiyo turagenda uburihungize Kabizu! Kabizu we! Witesha. Uri guhata? Umva mubwire rero. Wacana wotari kugira uti kubwinshi. Nzayikubwa. Igisabo. Cyangwa gutereta. Ya baba. Guhara ndi kumwe n'umusatsi gwasambutse. Kiri. Yaranze nyine. Shaka umukubuzo kwa kubura hano vuba vuba. Ngasanga ari hasa nabi. Umuntu atandatu. Nukuvuga ngo kazora kutwangushe. Nene hajya. Bwaburize ushashe. Namajuka na nani. Namakura na yani nariyoni. Naribyaye. Ihute. Hambara. Mugaragara. Mukanda kwa kuza nakaji. Sawa. Kangure. Shushu da. Shushu F. Shushu kategori 3. Abezo yanyisha. Sirikurize. Chai. Azana. Akazanye. Achi. Chai. Kumareji wange kuro. Sheri sinogihunga. Babure. Rega amatwi gutya. Kuko nawe umbeshye. Yewe ndabona izi karuwa. Ahama. Oya. Ahama baba. Yego wangere.